Red Blue JD. Noneho rero hari umwana hari utuntu twudukosa tumwe na tumwe agenda akora mu bwana bwe ariko ukareba uko yitwaye mu iryo kosa umuhungu wawe rwose udukosa yagiye gukorera ukajya ubona hari ukuntu yatwitwaye makibukira kutugusabira imbabazi waba utwibuka uretse kurangara gusa no kuba sinakunze kuba mu rugo cyane nanjye nahoze mu kazi ariko kubera uburangare bw'abana bwo gushaka abandi bantu ubucuti n'iki nitwe tuntu yakora uko no kujya muri muhazi nkavuga ntaragwa mu ruzi nkora mpangayitse ariko wabonaga agendana n'abandi bana bakundana cyane yakunda gutuma umutwe ko gukina ni twinshi cyane yakundaga tugaragaza ko azagira ikiza imbere none ubu iyo muganiriye wumva kubwira ko ageze hehe cyangwa se afite iyihe ntego abafiteho twebwe aha ni byinshi natwe tuba twishimye kubona agaragara nk'abantu no kuba yishakira iterambere rye ry'ubutaha ni ukuvuga ngo natwe tuba twishimye ko umwana uguheshishemo ni ingirakamaro kandi nta nubwo yakunze kubabara cyane kubera ko yapfushije mukuru we basa nk'aho bangana bagendana ntabwo yakunze kubabara cyane kuvuga ngo umwana ndamubuze ariko byaramubabaje kuri we ariko ntibyamutuje ngo akomeze kwishima nk'uko ubu ngubu yishima noneho ni igiki wamubwira rero kikuri ku mutima aka kanya wabwira n'abafana be bamukunda hano mu Rwanda ndetse no hirya y'imbibi z'u Rwanda abafana be ni ukumukomeza bakamutera inkunga bakamufatira iby'iburyo inkunga niyo wenda yabura cyane ariko kubera ko n'igihugu uko gitera imbere bazabasha kumwegera n'ubujyanama bajya bamuha nibwo kudakosa cyane cyane ikosa n'ibyo ntayemera ajye yitwara neza mu byo akora akora neza yabane n'abantu nk'uko natwe dukundana nk'abavandimwe twabaye dukundana mbo noneho hari indirimbo ze ziwe uzi kwari nyinshi z'ubunazimiye muri zimwe muri zo hari izo uzi se hari igihe yigeze kujya aririmba mu banyakirigari n'idanje ndamubwiye niba baza gufata kuko uririmba abantu abanyakirigari n'idanje noneho iyindi hari indi inyinshi ntabwo nakumva wumva gutyo aziririmba kuri radiyo uretse ko nagiye televiziyo ahubwo muzafashe nyine njye mureberaho icyo cyo kirumvikana muri iminsi biragoye kubona umubi ku isura muri iyi minsi biragoye kubona sosho arebwa kuri televiziyo na mama nyamara nyina ntayagira adafite televiziyo ni ikibazo sosho kerekana niba atari mama wawe nobifu yapfugishije kandi n'undi mugore nobifu yatoraguye igicumbi aragira ati mbyumva gutyo ku maradiyo ariko tube serious muzangure na televiziyo njye mbari njye kuko mama yumvise ko yari umurezi ariko nanone sosho ntabwo afite inshingano zo kugurira nyina TV ariko muremba nimba uri umubyeyi ukabyara umwana umwana akagira aho yigeze aya ni ubushake bwa sosho kuyigura aya muvandimwe ntabwo ari ubushake mbamubwire muremba ntacyo bivuze kwambara inkweto zihenze n'imikufi ihenze nyoko nta televiziyo agira yo kukureberaho ni ukuvuga ibintu byose bivugwa ku muhungu we arabyumva ariko ntabyo niba na televiziyo afite ndemeza ko na interineti bigoranye gusa radiyo ya soniteke ashobora kuba ayifite ariko icyo kintu yumviraho amakuru cyanakunze kuvuga ku bahanzi nane hanini bo mu Rwanda bavuga ko rimwe na rimwe bamaze kumera neza bagirwa ababyeyi baheruka se papa wanizo kwa se ntubyeyi bakiyo mu Rwanda ariko papa wanizo ho byarumvikanaga ku rundi ruhande niba se rumutereranye kwa sosho ntibyumvikana kwa sosho ho dore ko ku isabukuru yanavuze ko ari umuntu wa mbere akunda ndetse avugisha ku isabukuru cyane akamuganiriza akamubwira byinshi ku buzima televiziyo ngira ati rwose nyaboneka ni ukuvuga ngo barayisaba no beef itangazo mama wa sosho mula yasabye Sunday night
kumugurira televiziyo kugira ngo ajye abasha kubona ibihangano by'umuhungu we Social. Kugira ngo ajye abasha kureba ibihangano by'umuhungu we Soshomura nuko urunabitabaje koko okay uri umuhanzi bavandimwe turi ikipe nini akose televiziyo gufatanyirize na Soshomura niyo wagura zimwe zifite igihombo inyuma Oya singombwe igihombo inyuma televiziyo zigezweho ntago zihenda. Televiziyo ntago ihenda by the way. Flat screen 50. Wenda mu kiraka cya Desamire wabonye 50. Turi bangahe. Nimba umuntu agusabye ubufasha tujye tubumuha. Terane tuyigure. Next week is 15. Nange rero. Haraba byumva umuvandimwe. Usho nawe arashya. Ari butanga umusaza arakoma. Ahubwo arangiye. Ntago banje babyaye. Arangiye kwita. Ari mura ni dab. Nanubwo nanubwo superstar ngiri mura irisha amafaranga menshi kigana. Gindirimbo ngo azi ni abanyakigali. Abanyakigali bavuga ati abanyakigali ni danje. Yego kumva ngo arimba abanyakigali ni danje. Ndabaza ngo wa muhungu we. Sinabahanze. Twe no kuvuye nuko Social Mara umustar we nevugitse. Nundi muntu wese uzi Kigali guhiga amafaranga nyamuneka nimbabonetse ibuka ko ufite ababyeyi bakubyaye abantu bari tayari bari kutwumva ku murongo wa telefone kandi biteguye neza cyane ko twafasha mama wa Soshomura kumugurira TV bagafatanya na n'ikipe y'Isango Star n'ikipe ya Sunday Night ku Isango Star mu 91 n'ibice bitanu nibande mu kanya gato nyuma y'uyu musaza kuko mama we nago twamwizera reka twumve n'uyu musaza nguturanye ni muzehe nguturanye wose Soshomura wamubonye kuva abyiruka kugeza ahageze tumubaze nawe atubwire uko byifashe icyaze kuri Soshomura turagaruka mukaye twakira telefone zigera kuresha tukumuntu uri tayari atubwire niba nawe ari bwifatanye natwe tumubonye tugure mu wa Soshomura televiziyo turagura frati yaje muva ako sha frati yaje turagura ikiromba atyamu frati yaje gucanga kuma setting ariko turagura ikiromba turana mugura na decoder kugira ngo aturebe kugira ngo niba habaye primus guma guma superstar Ariko yabaye umwana mwiza cyane ku buryo imyitwarire yiga mu wa gatandatu yiga mu wa karindwi arangiza ku buryo dinamike niwe wa mbere mu bana bitondaga gukina umupira kujya mu bandi bana hariya ku iseminari ngo twegere iseminari niwe agashaka kugira ngo wese amahirwe make kuba atatsinze bajye mu iseminari ariko dinamike ni umwana ubemerera mwiza cyane n'ababyeyi be nanjye ndi mu babyeyi ndabona ukomeje kutubwira rero ibyiza bya Soshomura ese iyo yaje intanga hayitwara gute yaje intanga ha abaturage akagenda mu modoka akajya gusura abaturage bakaramukanya bakishima bakaza kwa muzehe bakaganira Soshomura abana bakabyina ndetse bamwishimiye ubaka kanya kuri iki kiganiro n'igiki wamubwira kikuri ku mutima uko iki ku mutima wanjye Sidori namusabira ku Mana ko akomeza urugero arimo agakomeza intambwe arimo ntazagwe hasi kandi mukamusigikira na leta ibyo leta imushakaho n'uri gukina ninjya akomeza wenda Imana ikazamufasha akagira no mu mahanga kandi mugenda hanze rwose ndamushimiye kandi namushimiye umuntu ushobora kandi
ese wa aracyara umusore cyangwa numugabo ese numusaza mukuru oya ndi kuvuga social muri ubu numugabo cyangwa numusore eh numusore mm eh reka umusore eh nindi myaka nyagasa ndamufasha namwe mukabutera inkunga tuzamushakira umugore umva we wa musore uje nzanira amata eh uno munsi namusabye retero emwe Red Blue JD. Aha, reka twakire telefone abantu batubwire inkunga murayemera? Inkunga batubwire ese umbe niba campaign yarabashyigikiye. Uraduha angahe uremeza uzayiduha ryari? Aha, allo? Anize katari ku yaho. Allo? Allo? Allo. Turakumva neza. Ngiriwe neza. Salam kimpa yego. Uratanga ngahe wowe hari inkunga tukuvuga hari cyo mama we na televiziyo afite hariya ku muhazi wowe wemeye angahe Francine Kayenzi bitanu Francine Kayenzi atanze bitanu turi kukwandika kunyamuneka uranditse nimero itubwire ubwire nimero yawe zeru karindwi kabiri gatatu icyenda kane cumi n'umunani irindwi rimwe wemeye bitanu byo kuzagurira mama wa social muri televiziyo okay ndaza kukwihamagarira njye wirene ndaza kukwihamagarira nyakwake iyo bitanu turavugana umuntu tuyaho okay ubwo turahitamo trezoriyeri ntihazagira umunsi umwe nanone umuntu ushobora kubona ariko tugira somo za trezoriyeri asumta niwe wemerewe guhamagara aba bantu undi muntu naguhamagara akubwira ngo nasumta hari ibibazo uzamubaza bitandukanye kugira ngo atazagira umuntu mbese kuroka bakamurya amafaranga ye kandi atari yo byaba byiza unayizaniye ku isango star ubwo se arabwirwa n'icyo kwasumuta umuhamagaye nibyo nimero turasa ndaza kumuhamagarira muhe nimero ye nujya kohereza urabona nimero ye yanditseho asumuta abaye nimero nyine urasa kwiye nimero ya MTN mobile money yasumuta yanditseho asumuta abaye asumuta Hirwa nakanga kuko uyavuga nyine uvuga 693 Bitanze nimero ya telefone nimero yange banze tubwire izina ariko ana amazina yawe Shimimana Abdul Hakim Shimimana utuyehe Abdul Hakim ngaho tubwire nimero yawe 0 7 8 0 7 8 gatandatu giraho 7 kangahe Karindwi, kane rimwe umunani gatandatu ibihumbi bitatu Hakim arabyemeye ubwo tumaze kubona ibihumbi umunani by'abantu bagiye kuzatanga reka twakire n'undi muntu umwe yamureka bamugaye Frat ubwo burajya tuza Frat yavuga ariko reka nubwire muri okazi oya 50 ibihumbi 50 okay reka twakire n'uyu muntu allo Allo. Oui. Amakuru yanyu. Amakuru ko ari meza. Murakomeye cyane. Yego turakomeye tumeze neza. Ntabwo musenge. Senda. Ntabwo turi kukumva neza. Ikibazo cyane ni cyo. Abagusenga. Abagusenga. Nawe urashaka gutanga inkunga? We angahe? Uratanga inkunga y'amafaranga angana gute? Bibiri
bibiri yo kugura mama wa social muri telefone uyu nta nimero atanze abazaga ibihumbi icumi icumi riruzuye icumi riruzuye nta nimero atanze ariko umenye ko asamaze iki nta nimero atanze alo wenda natwe turatanga urugwiro alo mwiriwe neza mwiriwe neza turakumva simula mwiriwe mwiriwe neza Okay, wait, when day? Iman is Shimne Pass. Pass to get an email or a telephone. Eh? To get an email or a telephone. You to get a telephone. Shira kuri page yacu ya Sunday night kuri Facebook ushyireho abo bantu n'amafaranga bemeye nundi wese nawe ushaka gutanga inkunga ashyireho nimero ye n'amafaranga yemeye uzamuhamagara okay sibyo okay nacyo azababura Sunday night tuzashyiraho komaho ubundi Reka twihe abafana basashuhura namwe mugire icyo mutere imbere tuvuge ngo ntibazarenga ryari ku kimwaro gitaha reka twihe kimwe kugira ngo tabwe raporo tugererayo akomeze dushakire uko gahunda zimeze hano mu murenge wa Rwamiko niho batuye no bifu yambwiye yuko hari umuriro umuntu hari ngo ni nyine mu murenge wa Rwamiko aho mama wa Soshomura atuye ndetse tukaba tunamwemereye televiziyo nyuma yo kuvuga yuko nayo afite ndetse yasabye Sunday night nagerebera aho umuhungu we reka dukomeze n'amakuru yacu Red Blue JD Red Blue JD noneho rero hari umwana hari utuntu tw'udukosa tumwe na tumwe agenda akora mu bwana bwe ariko ukareba uko yitwaye mu iryo kosa umuhungu wawe rwose udukosa yagiye gukorera ukajya ubona hari ukuntu yatwitwaye makibukira kutugusabira ugaragaza ko azagira ikiza imbere none ubu iyo muganiriye wumva kubwira ko ageze hehe cyangwa se afite iyihe ntego abafiteho twebwe aha ni byinshi natwe tuba twishimye kubona agaragara nk'abantu no kuba yishakira iterambere rye ry'ubutaha ni ukuvuga ngo natwe tuba twishimye abe bamukunda hano mu Rwanda ndetse no hirya y'imbibi z'u Rwanda abafana we ni ukumukomeza bakamutera inkunga bakamufatira iry'iburyo inkunga niyo wenda yabura cyane ariko kubera ko n'igihugu uko gitera imbere bazabasha kumwegera n'ubujyanama bajya bamuha nibwo kudakosa cyane cyane ikosa ni byontime mbabazi waba utwibuka uretse kurangara gusa no kuba sinakunze kuba mu rugo cyane nanjye nahoze mu kazi ariko kubera uburangare bw'abana bwo gushaka abandi bantu ubucuti ni iki nitwe tuntu yakora uko no kujya muri muhazi nkavuga ntaragwa mu ruzi nkaba mpangayitse ariko wabonaga agendana n'abandi bana bakundana cyane yakundaga utuntu two gukina ni twinshi cyane yakundaga kumwana uguhesha ishema ni ingirakamaro kandi nta nubwo yakunze kubabara cyane kubera ko yapfushije mukuru we basa nk'aho bangana bagendana
ntabwo yakunze kubabara cyane kuvuga ngo umwana ndamubuze, ariko byaramubabaje kuri we, ariko ntibyamutuje ngo akomeze kwishima nk'uko ubu ngubu yishima. Noneho ni igiki wamubwira rero kikuri ku mutima kakanya wabwira n'abafana?